kunyica mu bwongo ngo utangire kunjijisha sibyo nta wundi muntu njya nawe ikibazo nta wundi muntu wanyica urugendo urumva uretse wowe nuwe dufite ikibazo gusa ndajya nkubwire ngo uko byagenda kose hakaramuka kagira kosa ni na rimwe ribaho nzaba mpagaze gutya ameze nka pedeshe rwose ntakorwa umudakorwa wowe wisararange ugire gute reka nkubwize ukuri igihe ubundi muntu yashaka kugenda arategura hagategura kavuga ati se ibintu bimeze ibintu byose biri ku murongo iyo biri ku murongo nibwo ushobora kuvuga ati okay ibintu kwa byose byoruganije nta muntu ufitanye nawe ikibazo mubashye ubwo nakubaha nde ya nago sinze ariko mbona ngiye nkora ibyo nshoboye kugira ngo umuryango wanjye ube mwiza komeze gusa neza nawe wadusuye ubwo bwe neza nugira ikibazo rwose uzajya umubwira beti n'imfura agikemura ako kanya urabona ntukagumeze kuyumva nk'umushyitsi feel at home birumvikana ntago nabikora kwa musaza wanjye si ubwo urumva nabikora hari abantu batamenye gusa nyine ujye ugerageze nawe ugire uko wamwitara utwara nk'ukuntu nawe uzi ukuntu wamubonye ujye umwini mwirinda umugendere kuri ye gusa inkubije kutavugana nawe cyangwa kutaganira nawe ariko nyine umuntu ugira amagambo make nawe uramwumva gusa nta birenze naramumenyereye buriya nibwo buryo tubanyemo muri runo rugo numva tuza rero ushyira umutima hamwe kandi ntugire ikibazo ntacyo uzaba njye turi kumwe nzakuba hafi se kibi we ugira ikibazo pe ngo uhangaye kurara ufite umutima uhagaze mama wawe turavugana umunsi ku munsi ahambaje amakuru ambwira ukuntu wageze hano ambwira n'uburyo wari ushishikariye kuza hano rwose komeza ugira amatsiko njye ndahari nkuri hafi nka mukuru wawe waranakoze gutuma ngera i Kigali nago nari imana se byari ngombwa nyine ko hagera igihe cyari ikingiki sibyo uzagenda umenya n'ibindi byinshi sindagutembereza tuzatembera tugere kure kuva hano ugera hariya ku ishuri ugaruka byonyine ariko n'ahandi nzakubwira sibyo baby sibyo byo none se kuyirakaza ntabwo uzi umukino ukomeza ibingibi tugomba kubyibagirwa natwe bibazo kigiye tunishimye turi gukina bisiko sisita ari hariya agiye kuza urero ureka ibintu bya bindi byo kwirakaza ugomba kugaragaza ko wishimye sibyo ubwo dutangire beti tuvanaho imbeke mu myongere ariko arisa ngukunda ndagukunda mbona usa n'irirenga si kunyica ese kuba ufite udusatsi twiza Ego mwera mwera. Sasa wate, kanto sumerewe neza mkuto. Ya, nyine, alukurumba numba nuzi, iyo ndi kumwera mwera wa anjo mwera. Tuta se wopi. Tuta se desi. Ya wana achiwa ye, ukuri. Ya. Nacho. Shambu mkoda la nyine. Uya, nukuri na achiwa zo mwera mwera chupe. Nta kibazo kirimo na Stani turishimye cyane kandi nawe turakwishimirega cyamara munyubukije nyine nanjye nifite umugabo ayaho mura sister aho muri byo bizarangira ibyo bizashyirwaho iherezo hari ukuntu Imana nyine ihuza abantu bakwiranye buri wese nyine ntago yaburi nkwete mukwira gusa nyine ntukajye ukomeza no kubitekerezaho cyane gusa wenda hari nkiba bibaye wenda bikaba byakwibutsa akujya wihangana kandi hari igihe kizagera ntago byabura muri uno rugo ngira ngo nawe urabizi ujye ubibona ntago byabura ye dama byabaye nk'ayihene kubera gusengera umugore wanjye umunsi ndamusengera kugira ngo nzajye mura mbona uburanga bwe begameze nka karabodisi niko bibesi hari utatse ubwiza mugore mwiza shanaho ubundi ni ukuri ujye ugerageza kwihangana buriya wenda hari impamvu biriya byabaye sibyo buriya nyine wenda ntiyari uwawe ufite umugabo mwiza musaza wanjye ni mwiza ntangamira
bimeze nk'umugabo wanjye wanjyancaga inyuma akanankubita sawa ngaho ni mukomeze mu byo kidashye Jewe umushiha wanjye niwe wanyobeye. Karane sunhe. Mbese. Byose bivuze iki? Bitinda kwangana ku cyumweru. Yabuze urugo. Ubwo unyishituzanwa. Yabuze urugo nkanga. Kandi jyo menya ko ntari umugabo. Ubwo unyigeraho uko wiboneye. Uri kubyumva ushatse watuma uko kamvira hanga. Nino cyo bimenya ko ntari umugore wawe. Cyumva neza. Ese cyakwiye ubu turamaze. Nawe girayo ndeka tansiyo. Kandi usakuza. Uri hirutse cyose kuva agiye. Hawe tuza. Hako tuza. Turangira dukina rukagarutse. Urabizi ko nkwanga kandi nabikubwira inshuro nyinshi. Njyewe imico yawe na kamere yawe mbi. Uwari wamera utyo ahubwo uzaniruka ku gasozi ariko uzambabarira ibintu sisa ntazabimenya ibyo ndabizi ariko usubona njye nta bwenge ngira ku muryango wanjye ntugomba kubimenya sisa ntagomba kubimenya agomba kubona ko nyine twibere muri paradizo y'urukundo ariko nyuma y'iki gihe ukajya unasuhuza ijwi ryawe simashaka kuryumva toni yawe uzi ko ngiye no kukubona mu maso yanjye kukubona imbere yanjye ziba kuva imbere nk'igenda tumuka ntabwo utinze umva ntacyo nabwo uhagaze nkabwo ku irembo ry'ibwami nabwo ndi bugutindire ndabizi ugiye mu kazi siko bimeze none simbwira nyine ikintu bimeze mbwire ikintu umpamagaye umbwira ngo Florence mwe uje kumuha ibyangombwa Ngiri nkuru. Yangiye kubimuha. Ngiye kubimuha. Ariko dewe reka nkubwire. Dewe ko arege nkubwiza ukuri kandi nge niyemeje ko tugiye kujya tubwizanya ukuri kuri buri kimwe cyose. Ariko dewe hari ibintu tuvugana ukagira ngo bisigaye aho tubivuganiye gusa. Nimbuze neza gahunda twapanze diru yange nawe. Florence kugeza aya masaha ukaba uri kumpamagara umbwira ngo ugiye kumuha ibyangombwa hari byo ngo ashaka guhindura bitaruzura nimba ibyo bitaruzura dukaba dufite ibyibanze twaramaze kubibona hakaba hari ibitari byaboneka ibyo ko n'ubundi bitazaboneka ngo bigende cyangwa ngo abikoreshe urabimuhira iki umva nyine igitekerezo cyanjye ikigaragara France atangiye kunyizera nawe uri kumwizera oya Ye ntago mwize. None gucyumvamo. Umva te ntega amatwa ariko unyumve murenze we kujya we ariko kucyuhubuka mwana. Kucyuhubuka kweli. Ntabwo arugumuka gahumbira. Ibyo bintu nge nawe rwose ibyo bintu zabireke mana. Ujye utega umuntu amatwi umva igitekerezo cye ni umva gipfuye kipfobye. Ni umva ari sawa ugishigikire. Buriya rero buriya iyo ushaka kwica umuntu mu mutwe urabanzuka muremamo icyizere. Rika nkuhe nk'urugero ku bantu bambura bamwe bazi kwambura araza akakubwira ati mibihumbi icumi nzabiguha ejo akayazana akayaguha ejo bundi akaza mibihumbi mirongo itanu akagira ute akayazana akayagusubiza ejo bundi mibihumbi ijana byagera nko mu mafaranga menshi nko muri miliyoni ntuzongeye kumubona uzi iki naba yakoze aba yishe wa muntu mu mutwe nanjye rero maze kwica Florence mu mutwe maze kumwereka ko ibi ibyangombwa bye mbibika neza kandi wibuke ko azi ko nge nawe twatandukanye burundu reka bino byangombwa mbimuhe ajye gusinyisha kirya cyanyuma gisigaye hanyuma ndabizi azongera bikarure namara kubima nasongera kubibona nzamugira umusazi mu byati njyewe wampaye ibyangombwa ryari warasaze reka abagore n'abagabo mbabwira abagore n'abagabo ibyo bintu nabite
natekereje ni ibintu napanze ndabati ibi bigomba kurya tugarukiraho n'ibinyakunda nabijyana ntabikugarurire turakora yabihande gukiyumva ko azabigarura guki ataba bijyanye igihe kigeze cyo kugenda igihe cyakize iteriki urazizi yambwiye ko bagomba gukora interview mane bira bintu reka ntabwo ari ibintu byuka ngo uhitujya ngo hanze ni ibintu bategura urumva yambwiye ko bagiye gukora interview harabura icyangombwa ni igipapuro kimwe azasinya bigata birangira reka mbimuhe mane reka mbimuhe sibyo ibi byangombwa birite bikaryama muri inzu waretse bikiryamira rwose bigasinzira ibyangombwa ko bije ndabizi ntabwo ushaka kwagenda kubera umwana wawe ako nanje ntago ashaka nanje ntago nshaka agenda kubera umwana wanje nuko ndamukunda cyane sibyo ndamukunda birenze kubitekereza sinifuza ko agenda humura rero humura uwituza ubejo yarara hakujya mu matwa tuza ahubwo reka arakwinjira reka kubite agacupa kamwe nakuguriye hano ne kujya mu kazi humura rike ibintu mba nabi planitse humura kumamagaye se nikira meze neza yange meze neza kandi n'umutima wo kukwiyumva muracyahari rwose okay yes nagira ngo mbwire eh eh kira urabizi pe eh ubuje tubanyemo kandi urabizi singwanga ndagukunda wow ubuje nindaga kukubwira none eh kira urabizi ejo bundi na mbere yuko uza mu rugo narakwihanije ndakubwira nta gushaka kugira ngo wongere ugaruke mu rugo kuko urabizi muramukazi wanje turi kumwe akukukiza na muramukazi wawe no kira none se umana nyagasani njye narakubwira impamvu mubwira ko ntakeneye kongera kugaruka mu gihe gihari dutegereze abanza agende dukomeze gemo yacu wowe urangije uriburaza n'ubundi ese urumva bitaba ibibazo oya ugomba kuba proud yanjye imbere ye oya narakubwiye sibwo naba proud yawe imbere ye nshaka kugaragaza iki okay vuga none utanshaka sinzongera kugaruka iwawe sibyo ntagaruka ngo ndakwanze eh impamvu urabizi neza ko ushite watoni twamubike ko uri musaza wanjye wo kwa mama wacu umubeshye ikizi akukira wagiyumva bari ukanyumva ngenda kumva ariko uvuga ibintu byiza biri bitume nkumva none se ibindi kuvuga ni ibintu cyambere cyo bwumvikane wanyumvise byihoze ufite ubwoba nyine umva nkubwire nakubwiye nkorera icyo nyicyo kive mu nda kuko naba ntateze kuhatinda ubundi dukomeze agakino kacu sibyo sinzi impamvu ushaka kugira ngo ndebera nk'ubu ugize gutyo wagarutse wambabariye kira wanyumvise byibuze kumva ko ibyo nkubwira ari ukuri kandi ikindi nanone nshaka kukubwira ndagira ngo ugabanye guterana amagambo na kongwe sibyo kongwe urabizi ni umukozi wo mu rugo kongwe aba ari mu gikoni ibyo urabizi ndagira ngo ugabanye guterana amagambo nako ukihorere ukima amagambo ukihorere kagumye kavuga ibyakugasa ari ukwako ariko were gutana amagambo kuko nako gashobora kudukurira ibibazo bakunzi ba filime nyarwanda tukuzaniye filime nshyashya isohotse aka kanya iyo menya series Anita afashe umwanzuro wo kujugunya umwana we ese niye mpamvu amujugunye umwana wanjye wihangane umugabo wanjye agiye kuza kandi ntago yagusanga mu rugo yatwicana twembi wihangane umwana wanjye nta kundi byagenda Anita akomeje gushinjwa n'umugabo w'umusirikare ko ari utabyara ko ari we ngumba Anita mu muryango wacu wose ngiye rumba turabije nta muntu utabyara muryango wacu twese turi bazima turabyara ikibazo birumvikana ni wowe ugifite kirumba ndi muzima nubwo yenda narabona umwanya wo gumera kurya ariko icyo nkora cya mbere ni uko isezerano dufitanye ndirinda ariko none nagira ngo tuvugane turebe icyo gukora Tracy na Arnaud ubukwe bwari bugiye kuba none umwana abyivanzemo reka kunyinisha ariko
nta n'ukwezi gushize tuvuye mu murenge turi gupanga ubukwe bwuzuye nibi gutangiye kunyereka turese natura ku mwana nikizo komedi zawe naguhanyisera niba usubwenge tangira uvugisha kuri vugishukuri cyo cyane kuko nimara kuzana umujinya nta kintu ubutsobanu ese urashaka kumenya amaherezo y'ibi bintu uyu mwana biraza kugenda gute ese ko Robert ashaka umwana byo biragenda bite Tracy na Arnaud ese ukwe burakorwa byo nabyo se biragenda gute kuri cyane filme iri guca kuri YouTube channel yitwa The Same Blood TV ndakubwira yuko ari iyi channel iyi ngiyi yawe manuka gato urayitwe yibona ubu wa mbere mukuyireba vinyawiki kumbona kwambi kumwana pampu y'ikufuritse noneho iyo byara witeguye iyo menya series